guhanagura cyangwa se gusiba u Rwanda ku ikarita y'isi nicyo cyonyine gusa uyu president ndayishimiye ashyize imbere ndetse kimwe na mugenzi we Felix Antoine Tshisekedi ese ibi ngibi babigeraho ese babishobora ese koko nukwikina cyangwa muri rusange rero ibi ngibi akabara amagambo president w'u Burundi Evaliste ndayishimiye yatangarije nyine ikinshasa ko yiteguye nyine gutanga umusanzu uwari wo wose ushoboka wo guhirika nyine ubutegetsi bw'u Rwanda mu gihe bese mu cyo yise kubohora urubyiruko rwagizwe imfungwa n'ubundi rero reka ngo ikaze ngwayikaze n'ubundi nk'ibisanzwe turi kuri Ten TV online ni ku makuru yacu iyo kuri uyu mugoroba muri rijoro nyine ryo ku tariki ya 21 z'ukwezi kwa mbere 2024 nkubwira ko rwose tugushimira cyane wowe ukomeza kubana natwe inkunga yawe yo kuba ukomeza kureba ibiganiro byacu inkuru twagezeho ugakomeza kuzikurikira niba uri mushya rero wakanda kuri buto ya subscribe ugakomeza kwibanira natwe kugira ngo amakuru yacu nyine ujye yabona umuntu uta munota isaha ku isaha nyine amakuru agisohoka rero reka dusimbukire ikinshasa dukubwira byinshi cyane ibiri gukomeza kuvugwa cyangwa se biri gukomeza gutangazwa nyuma yaho president Tshisekedi nyine arahiriye kuyobora manda ye ya kabiri noneho ubu ngubu uyu president uyu president ndayishimiye Evariste akaba yiyemeje iko nyine u Rwanda rwasibwa nyine ku ikarita y'isi reka twumve rero mu kiganiro yagize ni mu kiganiro rero nitangaza makuru kuri iki cyumweru nyine ikinshasa aho nyine yitabiriye irahira rya mugenzi we Felix Tshisekedi ugiye nyine kuyobora manda ya kabiri itavugwaho rumwe mu karere rero abaturage babanye neza ndabizi ko neza ko nta bibazo biri hagati y'abaturage ahubwo ikibazo n'abayobozi babi urugamba turimo rero nanone tugomba gukomeza kugeza ubwo n'abaturage b'u Rwanda nabo batangiye kugaragaza igitugu kuko nyine president ukomeza kubivuga ko atekereza ko urubyiruko nyine rw'u Rwanda rudashobora kwemera gukomeza kuyoborwa nyine n'imfungwa mu karere uyu ni president nyine ndayishimiye ubivuga rero aho yavuze ko yiteguye rero gutanga umusanzu mu guhirika Burundi no gusiba ku ikarita ubutegetsi bw'u Rwanda mu cyo yise nyine kubohora urubyiruko rwagizwe imfungwa isa rero niyunga mu ya mugenzi we wa Republika ya Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi wagaragaje nyine kenshi ko ashaka gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda ibi kandi nanone byamaganwe na ambasaderi Nduhungirehe wagize ati ntabwo byumvikana ukuntu umuyobozi w'igihugu cyo muri Afrika ushinzwe urubyiruko amahoro n'umutekano yifata akajya imbere y'ibendera ry'umunyamuryango Afrika yunze ubumwe nyine akizeza abanyafurika guhirika ubutegetsi bwa guverinoma yashyizweho mu buryo nyine bwemewe n'amategeko ni ibintu rero birenze kure gutandukira inshingano yahawe muri Gashyantare 2023 ahubwo none no gutandukira cyane cyane amahame yatumye nyine umuryango wa Afrika yunze ubumwe nyine ushingwa kuko nyine muri ayo mahame hari harimo no gukomeza nyine gusigasira ubusugire bw'ibihugu nyine bigize ayo ibigize ibyo bihugu byose muri rusange nyamara uyu president nyine nk'umuntu ushinzwe urubyiruko akaba nyine atangiye kuyatandukira nanone kandi duka tubabwire ko aha turacyari muri burasirazuba bwa Kongo tubabwire ko nubundi urugamba rukomeje gucakirana cyane guhuza nyine ingabo za M23 ndetse n'ingabo za FARDC hamwe na SADC ubu ngubu twakuba twakubwira ko bagenzi bacu bari igoma bakomeze gutubwira ko nyine ku bitaro by'igoma cyane cyane hari kuboneka aba inkomere nyinshi cyane ndetse akenshi hakazamo n'imirambo bigaragara ko nyine SADC abantu bayo bashobora kuba nyine bari gushira cyane dukurikije amakuru turi kwakura cyane cyane ko nubundi urugamba rukomeje gukomera cyane hagati y'inyeshyamba nyine za M23 aho biziri kuvugwa ko noneho
FARDC ishobora kuba nyine yanafashe bamwe mu ngabo za M23 ikabifata mu mikono mu rugamba nyine rwakomeje kubacakiranya kuri iki cyumweru mu gitondo tariki 21 z'ukwezi kwa mbere 2024 aho rugamba nyine rwakomeje kuba urugamba rukomeye cyane ndetse aho nyine icyo bise imbonera kure izindi mbonera kure rero zituruka mu gihugu cy'u Burundi hamwe na FDL ari bo babanza cyane cyane imbere ku rugamba guhangana nyine ibona nkubone cyangwa se amaso ku maso hamwe n'ingabo zigiye shyamba za M23 nyamara kandi nanone ibi byose bigakomeza kuba inindege nyine zinambara zigakomeza kwisukira nyine zikomeza gukora ibikorwa byo guhora byo kurasa cyangwa se byo gushaka guhirika cyangwa se gusenya Burundi aho ibirindiro byose bya M23 bizaba biherereye. Reka rero amakuru yacu ntago twayarangiriza muri Kongo gusa nko twabikwemereye reka tukubwire ko none Amerika yatangaje ko nyine ingabo zayo nyinshi zakomerekeye mu gitero cya misire cyari gitero rero cy'umutwe w'ingabo zishyigikiwe na Iran. Umuyobozi rero ubuyobozi bw'ingabo za Amerika nibwo bwatangaje ko nyine abasirikari benshi ba Amerika bakomerekeye mu gitero nyine cya misire cyabaye ku mugoroba wo kuwa gatandatu tariki 22 Mutarama cyagabwe nyine ku birindiro nanone by'indege ni mu burengerazuba bwa Iraq. Umutwe w'ingabo rero zishyigikiwe na Iran wabaye cyangwa se wibasiye ikibuga cy'indege cya Al-Asad kiriho ibirindiro by'ingabo z'Abanyamerika ukoresheje nyine misire za ballistic na roketi hanyuma nyine burahatera umubare rero utazwi umubare utari wamenyekana w'abakozi b'Abanyamerika nyine barimo abakomerekeye cyangwa se bakorerwa aho ngaho barimo bakorerwa isuzuma ry'ihungabana bagize mu bwonko nkuko amakuru abivuga ku binyamakuru bitandukanye cyane bikaba byavuzwe kandi ko umwe mu bakozi b'abanyiya Iraq yakomerekeye muri icyo gitero nanone kandi iki gitero cyagabwe kuri icyo kigo kigambwe nyine n'itsinda ryitwa cyangwa se ryiyita Islamic Resistance ryo muri Iraq nkuko rero ikigo Washington Institute for Near East Policy gifite nyine icyicaro gikuru muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yakomeje kubitangaza nyine ngo uyu mutwe wavuze ko nyine mu mpera za 2023 kwari bwo ugizwe n'imitwe yitwaje intwaro nyine ifitanye isano na Iran ikorera muri Iraq. Nanone kandi ibindi bitero byibasiye nyine ingabo z'Abanyamerika mu byumweru bitatu bishize ibirindiro nyine za Al-Asad byibasiwe nyine kandi inshuro nyinshi cyane mu myaka ishize. Nkuko rero igisirikare cy'Amerika cyakomeje kubivuga cyavuze ko nanone iyo misire nyinshi zarashwe nyine kuwa gatandatu itariki 20 z'ukwezi kwa mbere zafashwe ariko zimwe nanone zicika ubwirinzi bwo mu kirere zikubita nyine icyo kigo ariko nyine isuzuma ry'ibyangiritse n'ubu ngubu rikaba rigikomeje. Reka ngushimire cyane rero aho waburi hose ku isi ya Rurema ngushimira nyine kubukomeza kudukurikira kuri Temi TV online nanye nkwemerera ko nyine amakuru zatuye kugezaho nyine uko akiri mashyashya amakuru agisohoka n'ubundi reka nkomeze nkwifurize kurangira gusoza neza icyumweru no gutangira neza icyumweru tuzatangira ejo nyine kwa mbere nkubwira ngo uwiteka akomeze akurindire ibikorwa byawe byose kandi bigende uko byifuza nkubwira ngo n'ubundi komera cyane ukubwiye neza uri hose Kwisiarurema umwari kumwe na Ben kuri Ten TV online n'ubundi ciao ugira ijoro ryiza. Ngwamagara araseseka ntayorwa kandi burya ngo amahirwe aza rimwe mu buzima. Habonetse umuvuzi gakondo ufite ubushobozi bwo kuvura amarozi y'ubwoko bwose, gutsirika ndetse no kugaruza ibyibwe abagore cyangwa se abakobwa bagira imihango ihindagurika cyangwa se iva ntikame, abagabo cyangwa abasore bafite ingano y'igitsina batishimiye n'akana gato ku buryo gushimisha abo bashakanye nabo bakundana ubu byabaye umugani. Uyu muganga gakondo abikora aho rikaka kubabara mu kiziba cy'inda, kwishima ku mugabo ubwo ni ku bagabo bya hato na hato. Uyu mugabo byose ngo bikora aho rikaka imyijima yo mu bwoko bwose, igifu ndetse n'izindi ndwara zigoranye cyane. Uyu muganga gakondo abifitemo umurage, yewe yaranabihuguriwe. Akarusho kuri uyu muganga aho waburi hose hirya no hino ku isi
agufasha bitabaye ngombwa yuko hagera. Wowe ubikore nk'uwikinira gusa wifashishe ino nimero ya telefone 079 8 96 73 38. Ushobora no kumwandikira kuri WhatsApp, aragusuzuma aho waburi hose ubundi akagukoraho rikaka, witerera amagara hejuru.